Yiswe "Waiting for Love" ni Avicii, njye nitwa Kai Proctor. Nizere ko wayidusabye yayibonye. Well, there's a will, Ahari ubushake haba hari uburyo bwiza. And every Buri joro has its rigira amanywa yaryo, bikaba ibitangaza. Niba hari urukundo muri ubu buzima, habaho n'ibibazo bya bindi utatsindwa. Buri kintu cyose, buri marira no buri ntimba, buri bugingo bwabuze n'amagufa y'ibitangaza, buri nzozi ziba zidahagarara. Kuri buri kintu wakwizereramo. Monday left me broke. Igitondo cyasize mbabaye. Tuesday I was through with hope. Nabuze ibyiringiro. Ku wa gatatu empty amaboko yanjye abereye aho yarafungutse. Open. Ku wa kane ho ntegereza urukundo. Waiting for Ntegereza urukundo. Njye Kai Proctor. Thank the stars. Warakoze inyenyeri zo ku wa gatanu. Friday I'm burning Ndi like kumva ndi gushya nk'umuriro. fire gone Uzaza ku wa gatandatu basi. on Saturday. Guess I won't be Njyewe nzaza mu rusengero ku cyumweru. Church on Sunday. I'll be Nzaba ntegereje urukundo kugira ngo runsange. Yitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi nta handi wazikura uretse kuri Kai Entertainment. Indirimbo yiswe "Ntegereje Urukundo" ni iya Avicii. We are one of a kind, irreplaceable. Dukora ibidasimbuzwa. I get so blind and so Nkumva cynical. ntabwo nkireba. If there's love in this life, we're Niba hari unstoppable. urukundo, ntawaduhagarika. No, we can't Ntawaduhagarika. be defeated. Ntawaduhagarika. Monday Ku wa mbere left hansize mbabaye. me broken. Ku wa kabiri ho Tuesday I was through icyizere kiragenda burundu. Ku wa gatatu ndambura amaboko yanjye ari mu busa. Ku wa kane ntegereza urukundo. Waiting Ntegereza urukundo. Warakoze inyenyeri zo ku wa gatanu. I'm burning like Ndi kumva ndi gushyamo imbere nko on Saturday. ku wa gatandatu. Won't be coming to church. Njyewe nzaza ku cyumweru mu rusengero. Nzaba ntegereje urukundo, ntegereje urukundo kugira ngo runsange. Indirimbo nkizi nta handi wazikura uretse kuri YouTube yitwa Kai Entertainment. Like, share na comment, ubundi ugakora subscribe. Indirimbo nkizi nta handi wazikura uretse kuri YouTube yitwa Kai Entertainment.